Bon, urakoze Dive. Njye ngira ngo ntabwo ndi bujye kure cyane ya Maître Gasominari, wenda birebye biriya bintu byose ukabireba mu ijambo rimwe ryitwa propaganda nk'uko yabivuze, ariko ubikora ntabwo ayoboye ibyo akora, ni ikigamijwe no guharabika u Rwanda, ni ukwangiza isura y'u Rwanda ku ruhando mpuzamahanga. Hanyuma Human Rights Watch yo isanzwe ibikora, yo ni ikiraka ifite kuva mu myaka ngira ngo nka 20 ishize. Hanyuma mbere wenda nagira ngo tuze gutandukanya, tumenye ibiri muri raporo. Raporo ya kiriya kintu cyitwa iriya ya raporo yatanzwe na Haut Commissaire aux droits de l'homme, uriya yitwa Turka Volk, ibintu nk'ibyo. Yego. Yes, ubundi reka wenda tubanze tubwire n'abantu kiriya kintu cyitwa Conseil des droits de l'homme ubundi ni igiki. Kiriya kintu ni cyashyizweho mu 2006 gisimbuye icyahoze cyitwa Commission des droits de l'homme ya Nations Unies. Hanyuma kigizwe n'ibihugu 47 bitorwa na General Assembly ya UN. Hanyuma kikagira perezida, vice perezida bane. Hanyuma uriya muntu witwa commissaire des Nations Unies aux droits de l'homme ni uri secrétaire wacu wa Conseil des droits de l'homme uri basé à Genève. Ngira ngo mwabonye no muri iriya nama perezida yayoboraga inama, kagera kuri uriya akamuha ijambo akavuga ibyo babonye muri raporo yabo. Hanyuma rero ibyo bakoze nibyo bise ngo ni mission d'établissement des faits, niko bayise ngo ni mission d'établissement des faits. Bakavuga ko raporo yabo ikuvura periode yo kuva mu kwezi kwa mbere kugera mu kwezi kwa karindwi, mu mpera z'ukwezi kwa karindwi, uko bayisohoye mu kwezi kwa 9. Hanyuma ibiyigize ntabwo bitandukanye nyine n'ibiri muri raporo ya Human Rights Watch, naho nashakaga kubihuriza. Hanyuma nk'uko Maître Gasominari yabivugaga, raporo yabo turetse wenda naza kugera kuri propaganda y'abayobozi ba Kongo yo dusanzwe tuzi, ariko ikintu giteye impungenge muri iriya raporo ni methodology yayo. Methodology, buryo bwo kubona amakuru, methodology yabo. Raporo ubwayo ntabwo ari scientifique, kuko tuzi les critères z'amara. No, ntabwo ushobora kubura umu scientifique ngo uvuge umuntu yakoherereje amakuru kuri email utazi niba yaranahimbye email muri email ya fake, nta nubwo uzi niba n'izina yaguhaye ari ryo. Barakubwira ngo babajije abantu 170, banavuga ko bakoreraga Kampala, bakajya banyarukirayo ko bari baze ya Kampala, bakajya banyarukirayo. Hanyuma ikindi ubonamo ni uko ubona bagenda bagerageza gukora icyo nakwita shared responsibility, kwekiribura responsibility. Buriya hari ibyo bashyira kuri leta ya Kongo, Wazalendo, FDLR n'indi mitwe bari hamwe, hari n'ibyo bashyira kuri M23 bakabyomeka kuri, bakongera bakomera ni M23/RDF, kwa kundi bajya babigenza. Noneho bakagerageza kuvuga ko muri raporo yabo icyo bemeza, baravuga ko hashoboka, bakurikije amakuru babonye, ko bishoboka ko habaye ibyaha by'intambara ndetse n'ibyaha byibasira inyokomuntu. Nibyo bavuga, bo nta genocide bavuga. Genocide rero yo iravugwa n'abayobozi ba Kongo. Ngira ngo mwabonye ko abantu bari Geneva, ngira ngo mwabonye ko umuntu dohagarariye muri hariya i Geneve, Urujeni Bakuramutsa, yagize ahantu aravuga ati kurega u Rwanda genocide ni nko kurenga umurongo utukura, kuko u Rwanda ruzi genocide icyo ari cyo. Ntabwo ari ibintu byo genocide, ntabwo ari ibintu byo kwiganirira gusa. Hanyuma icyantangaje nuko nabonye wari uyoboye inama yaravuze ati ibyo mwaza kubivuganaho. Yes, ibihugu yaravuze ati, ariko ambasada aramutsembera. Yego, kuko yavuze ati, ubwo ndimo ndagira ngo nge ku mpamvu ambasada Urujeni yatsimbaraye akavuga ati ntabwo aho muharenga. Yes, era insiste bwa mbere bakibanza kumuha n'ijambo ya minota 5 bamakimara kuyimuha yanze guhita yifata. Aravuga ati ntago ndayifata, ndagira ngo yanjye ndayifata, ati ndagira ngo ibintu bibanze bisobanuke. President ati
ntacyo mwaza kuza kubivugana na mugenzi wawe yavuze bya bintu atoya oya ni bya bindi tuvuga mu kinyarwanda ati aho mubanze muhashinga umuhati muhashinga umuhati kuko buriya nicyo yababwiraga kuko ijambo jenoside ngira ngo hari raporo uyirebye irimo imibare iri faburike ngira ngo na Urujeni yarabivuze ariko abantu nk'abariya jewe hari icyo nzi ku mikorere yabo kuko ndibuka raporo yiswe mapping report iyi raporo ukuntu yanditse ni raporo ushobora kwandika uri mu cyumba cyawe cya hoteli utahavuye utigeze ujya kuri te yes kuko iriya mapping report uwitwa Steve Hegg ngo wari uyoboye impuguke zari ziri muri Congo uko yabonaga amakuru hari icyo mbiziho ba Philippe Regenzi uko bandikaga bicaye i Buruseli uko yagiraga gutya akambaza akambwira ati ibintu nibi hari icyo biziho so ugasasanga ibintu mwaganiriye raporo irasohotse nko mu mezi 3 ari imbere ubibonyemo donc ugasanga hari umuntu wigeze kukubaza ibintu bisa n'ibyanditse muri raporo donc ku buryo rero raporo uyirebye ntabwo rwose ari raporo iri scientifique ntabwo ari raporo yo kwizerwa gusa ni raporo ubona igamije gusaba amafaranga kuko inyuma hari ikindi kintu Maître Gasominari zinze nibo bakibonye icyo bita ngo noneho barasaba donc barasaba une commission d'enquête indépendante noneho yajya gukora iperereza ryimbitse kuri tere ricukumbuye donc noneho ni ukuvuga yuko bagasaba n'amafaranga wabonye ko mu bantu bari bahari wabonye Bintou Keita nawe yabivuzeho avuga ko iyo komisiyo bagomba kwishakira ubushobozi kingira ngo wabonye abantu bari bahari Kongo yari yohereje abaministeri ngira ngo yari yohereje abaministeri 3 hafi 4 uko harimo ministeri wa droit de l'homme wavuze hariyo Patrick Muyaya hariyo ministeri w'ubutabera Garde des Sceaux byarananangaje kubona ajya gusaba ngo reconnaissance internationale d'un génocide yitwa Genocide ikintu kitabaho kuko ni nabyo Urujeni yavuze les critères zirahari mu masezerano donc mu masezerano yo muri 48 bavuga ko za critères hari za groupe protégé donc hagomba kuba rero hariho intention yo ku exterminer iyo groupe yose cyangwa igice cyayo ari cyo kigambiriwe ibyo bintu ntabwo ushobora kubyerekana muri Kongo par conséquent ahubwo ugiye kubyerekana muri Kongo jenoside ushobora kuyibona ku bwicanyi bukorerwa abanyamurenge kuko bo bari visé parce qu'ils sont tutsi ushobora kuyibona ku bwicanyi bukorerwa abahema bo muri Ituri aho ngaho ho wayibona nibyo ariko rero noneho unyemerera uri aho ngaho ibyo uvuga ubihuje n'undi munyamategeko w'umubirigi nakomojeho mu kanya witwa Bernard Menge uyu mubirigi we akaba we ahubwo yaratanze n'intabaza zuko ayo moko 3 y'abaturage muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo warukomojeho avuga ko nihatagira igikorwa mu maguru mashya azatsembwa hakabura n'uzasigaraho kubara inkuru akaba yaravuze ayo moko yose uko atandukanye reka twumve icyo Maître Bernard Menge yavuze kuri ubu bwicanyi bwibasira ayo moko warukomojeho. Il faut savoir aujourd'hui que les chefs Wazalendo à Uvira ont envoyé une menace à l'égard de toute la communauté Tutsi d'Uvira en leur demandant de quitter la région. Bimenyekane ko ubu tuvugana umukuru w'umutwe w'iterabwoba wa Wazalendo muri Uvira yatangiye guhiga bukware abitwa abatutsi bose baba Uvira abategeka kuhava byihuse. Turi mu bihe bibi cyane. Ngewe icyo navumbuye ngerageje gukora ubusesenguzi kubivugwa n'abarwanyi ba FDLR mu buhamya bwabo nuko icyo gitekerezo bari bagifite kuva abakiri Goma imaze gufatwa. Okay, sinshaka kwinjira cyane muri politike ariko ifatwa rya Goma ryarokoye abanyekongo bo mu bwoko bw'abatutsi kandi bituma hatabaho kumeneka kw'amaraso nk'uko FDLR yari yabipanze. Uyu munsi bigeze Uvira ubwoko bw'abanyamulenge barashaka kuburimbura. Mvuze ngo kuburimbura biragaragara batangiye babahiga byoroheje none dore bari kubatera bakoresheje drone muri Minembwe barashaka kurandura ubwoko bw'abanyamulenge muri Minembwe. Uretse abanyamulenge kandi abahema bo muri Turi nabo barasumbirijwe iminwa y'imbunda ziremereye yaberekejweho. Imitwe ya FDLR Kodeko ndetse na Wazalendo bari mu mutaka wo kwita bakunda igihugu cya Kongo
nyamara gahunda yabo ari ukurandura inyokomuntu. Abanyapolitike babita inzobere n'abahanga ntibakitaye ku kuri no kuvuga ibintu uko biri ahabera aya mahano. Ni akahe kaga gasigaye? Ni iki kitaraba kugira ngo abantu bakanguke? Igihe kirageze ngo isi yose ihaguruke, kandi ndatekereza ko aba bantu bakwirakwije intwaro, yaba kuziha FDLR, Wazalendo cyangwa Codeco, abantu bahishira ibiri kuba babinyujije mu mbwirwaruhame cyangwa bishe inyuma y'ingirwanzobere. Uko byagenda kose bagomba kugezwa imbere y'ubutabera. Niba atari ibyo, amateka ntazabihisha. Abari kuhaburira ubuzima ntibazakomeza gusibangana gutyo. Je pense que les gens qui ont distribué des armes, ils rendront compte au niveau judiciaire. Maître Bernard Menge ni umubirigi w'umunyamategeko, ngira ngo aratabaza, aratanga intabaza n'ubundi ku cyo wavugaga ku kuri kw'abibasiwe bakorerwa ubwicanyi bushobora no kwitwa jenoside ahubwo. Exactement. Wowe iyo ubona ibyo yavuze sa confirme ibyo navugaga nta ariko niba Wazalendo bagiye muri Uvira bakavuga ngo batanze iminsi 10 abatutsi bose babe basubiye wabo mu Rwanda, ubwo butumwa se butandukanye n'ubwa Mugesera uvuga ngo abatutsi banyura inzira y'ubusama basubire muri Abyssinia aho baje baturuka. Iyo discours ntabwo itandukanye. Wazalendo ni bande? Wazalendo ni abantu bashyizweho na leta ya Congo, barabatraininga, babaha intwaro en violation de leur constitution, kuko constitution yabo bafite constitution mu ngingo yabo y'190 ibabuza guha intwaro abasivile, ko leta ariyo yonyine igomba kugumana icyo bita monopole de la force. Ariko wenda kugira ngo abantu batagira mu bintu wenda bimeze nka speculation, reka nkwereke iyi ngingo y'190 ya constitution ya Congo. Ingingo y'190 ya constitution ya Congo iravuga ngo nul ne peut, sous peine de haute trahison, organiser des formations militaires, paramilitaires ou des milices privées, ni entretenir une jeunesse armée. Voilà. Donc nous kuvuga ngo iyi disposition kivuga sous peine de la haute trahison. No kuvuga ngo uhita ujye kureba mu mategeko mpanabyaha ya Congo bakava ko umuntu washinga uwo umutwe paramilitaire, imitwe yitwara nka Wazalendo, akayiha intwaro, abakoze icyaha cy'ubugambanyi bose inzi ibyo bita haute trahison ni trahison. Kuvuga ngo haute trahison ni nko kuvuga ngo ubugambanyi, simbizi niba wabyita ubugambanyi buhanitse, ariko ubundi ubugambanyi n'ubugambanyi, ariko ni icyaha donc qui menace l'existence de l'État, ni icyaha ubwacyo ni constitution ya Congo, ariko siyo bikozwe na leta. Donc nuko exactement nayo ntabwo yemerewe kubikora, ari byo mubwira. None uri urumva bo bashinze za Wazalendo, bashinze za Codeco, za Mai Mai, bari abantu bose batemagura abantu babahaye intwaro, barabaforma, barabigisha, ejo bundi bamaze kubona ko nabibyaha bakora ari indengakamere ari karundura, nibwo Ekenge avuze ati aba bantu ntabwo tugishobora kubakontorora. General Major Sylvain Ekenge ni umuvugizi w'ingabo za Congo, aragarama aravuga ati aba bantu iso hors control. Hors control bivuze iki? Nakunze kubivuga kenshi ko abantu bashinga bene iriya mitwe, hano abantu bashinze interahamwe, najyaga nsanga hano koloneli ari guha amabwiriza interahamwe zikamugarariza zikavuga ngo nous prenons le contrôle de la situation en main, gutyo ngo twebwe ngo ubu situation mwebwe mugende, nimwe murimo kuduteza inyenzi. So urumva rero ibyahariya nabyo bagafata generali woherejwe n'igisirikare, noneho bakamuha amasaha atakwiye kurenza akiri ku butaka bwa hariya, akiri ku butaka bwa Congo, bakavuga bati mushaka handi bamujyana, ari leta yamwohereje, abo bantu aribo babashyizeho. Donc rero ni ukuvuga yuko bo biriya nkuko ngira ngo nabibwiye umunyamakuru mugenzi wanyu, iyo bashaka command responsibility hari ikintu cyitwa contrôle effectif, kuba wowe uha amabwiriza abo bantu, ushobora kuba wababwira uti ibi bintu ni mubireke cyangwa ni mubikore, cyangwa ushobora kuba wabahana mu gihe hari ibyo bakoze, cyangwa ushobora gukumira ibintu bashakaga gukora ariko kubera ko bafite ububasha ukababwira ngo oya
donc ibyo bintu byose nibyo leta ya Kongo yasaga naho ishaka guhunga kubera yuko byari deja already yari yamaze kubona iyi raporo twavugagaho. Iyi raporo rero yirebye iravuga ngo hari abantu ngo kubw'umutekano wabo twavuganye n'abantu 170 twanarije amashusho ya satellite bakayavuga bakagera bakavuga bati twabonye amafoto bakavuga bati twabonye za email bakavuga bati donc mu magambo make basa naho twavugaga bavuga bati hari turakeka cyakora nanjye icyo nemera nuko ahantu hose hari intambara ibyaha byibasira inyoko muntu crime contre l'humanité bishobora gukorwa kuko elema yitwa attaque généralisée contre une population civile. Ibyo urabibona mu ntambara zose ibyaha by'intambara uko prisonnier de guerre ko imfungo z'intambara ziba traité amasezerano ya Geneve n'imigereka yayo uko asaba rebergera bari mu ntambara kwitwara abantu bashobora kubirengaho ariko nge ngira ngo umuntu uzi genocide icyo ari cyo ntabwo ashobora kwicara ngo yavanse ngo vuge ngo muri Kongo hamaze kwicwa abantu 10,000 kuko les victimes de la mauvaise gouvernance abagenda bicwa n'izi za Wazalendo aba bose ni ukuvuga ngo aba bose iyo mibare yose nubwo kugeza ubu statistique muri Kongo bavuga udashobora kumenya ukuri kwayo iyo bavuga ngo miliyoni 10 ngo nizo zimaze kwicwa ngo zizize genocide bagasaba reconnaissance internationale ya genocide wakwibaza ngo uri buhere ku yahe mategeko uri buhere kuzihe criteri ko ziri établi par la convention yo muri 48. Donc ni ukuvuga yuko rero mu magambo make urebye nkuko nigeze kubikubwira diplomasi yabo yitwa tous azimuts donc yo kuvuga ngo gusambira byose no kwa no gutera ahantu hose ibuye bakeka hari inyungu z'u Rwanda kuko izi mission nyinshi tuzijyamo ngira ngo Kongo na Nigeria nibo bagira delegation zigizwe n'abantu benshi. Uriya hari abaministre wa droit de l'homme, hari Patrick Muyaya, hari ministre wa justice, hari uwungirije Kayikwamba, vice ministre wa foreign affairs. Noneho na delegation yabo akenshi delegation zo muri Kongo ziba zigizwe n'abantu barenga nka 20. Sibyo abatwaye amafaranga abatwaye ibikapo birimo ibindi babandi bakomanga ku byumba ninjoro donc bajya niba bazi ko hari amatora ari bube rimwe nigeze mpura n'umuntu wo muri Sierra Leone nkiri muri Justice mu gitondo tugiye kuri breakfast arambaza atayawe wayabonye ndamubwira ntayahise ahita ambwira tubwo nta makuru ufite arabikupa nkomeza gukurikirana nsanga nibyo donc bagenda bakomanga kuri buri cyumba byanga bikunda ku buryo buri muntu abonaye aba bantu rero bose ubona aba bantu ubona bose bari muri iyi donc aba bantu bafite ikizina rero baniyise iyo bavuze ngo ni groupe d'experts internationaux nukuvuga ngo aba bantu deja bafite izina rihita ricecekesha umuntu wese utazi ibyo ari byo uvuga ngo ibi bintu aba bantu bakoze nta muntu n'umwe ufite uburenganzira bwo kubikeshoninga cyangwa bwo kugira icyo abivugaho kubera ko ari impuguke ariko ikigaragara ni raporo bakoze donc ni raporo fabriquée yo gusaba amafaranga yo kujya gukora ibindi bintu ariko raporo Kongo umvise ministre wa justice we yanavuze ngo bashyireho info bashyireho ikigega ngo kizakorera muri MONUSCO hanyuma abantu bakajya bashyiramo de contribution volontaire n'ubundi ni ukuvuga ngo uyu mafaranga leta ya Kongo yiteguye kuzayanyuza muri cano zindi n'ubundi bakayatanga nabo bayashyiramo ariko ikigaragara cyo nuko urugamba rwo kuri tere rwarabananiye bari muri propagande nkuko Maître Gasominari yabivuze ahubwo ikibazo wakwibaza ngo iyi propagande n'amasezerano ya Washington ndetse na declaration de principe ya Doha twabihuza gute turerekeza hehe ni ikibazo ndimo kwibaza ariko wenda ubwo uri umunyamakuru cyangwa na mugenzi wanjye turibiva hanga wenda tubonye igisubizo turaza kubiganiraho ariko ubwo nagira ngo mufasha abadukurikiye twagezemo hagati tuvuga ibirego bya Kongo yo yivugiraga tuvuga mo hagati abantu bumva na raporo y'akanama ka Loni tugaruka ku mikoranire yako na Human Rights Watch ngira ngo Maître Gasominari ni ugufasha abadukurikiye kumva isano y'ibyo bintu byose ibyo Kongo ivuga uburyo Human Rights Watch ikorana n'akanama k'uburenganzira bwa muntu ka Loni n'impamvu ambasaderi w'u Rwanda i Geneve muri Loni yanze ko ibyo birego bya Kongo bigenda gutyo gusa kandi byavugiwe hariya byo bifite ubuhe buremere kugira ngo nyine avuga ati oya mube muretse
kuvuga ngo tubitambukeho gutyo gusa kandi ari ikintu gikomeye byavugiwe hano muri Loni. ngira ngo reka twumve uko ambasada Urujeni Bakuramutsa yabivuze muri i Geneve kuwa kabiri. ariko reka tumbanze nkubaze wowe impamvu utekereza umudiplomate avuga ati kuri uru rwego ntabwo ibi mbireka ngo bigende ngo mumpe iminota 5 yo gukora statement gusa nabyumvise. mbo genocide akumva n'uburemere bwo kuregwa icyaha ndengakamere, icyaha gihatse ibindi byaha byose. ntabwo rero ni bya bindi bavuga ngo karenze umuntu akajya karushya hamagara. ntabwo nk'umuntu uhagarariye inyungu z'igihugu yashoboraga kwemera ko igihugu kiregwa icyaha ndengakamere nka kiriya kibeshyerwa ngo hanyuma abireke bitambuke bitavuzweho. tuzi n'icyo bisobanuye jenoside. yego, kuko u Rwanda ruzi icyo jenoside isobanuye. na ambasaderi Urujeni arabizi neza, azi ndetse no kubivuga mu ruhando nka ruriya mpuzamahanga mu nama ya conseil ya droit de l'homme ya Nations Unies, bigashyirwa kuri procès verbal bigatambuka nta muntu binyomoje, nta nuvuze ko ibyo bintu bitigeze biba ko ari ibintu by'ibihimbano. rero muri diplomasi bifite icyo bivuze, ntiyashoboraga kureka yuko bitambuka kandi byavuzwe byanditswe byabaye recorded. niyo mpamvu yavuze ati ntabwo dushobora gutambuka kuko icyo ni ikintu cy'ikinyoma, ni igihimbano, reka kivugweho. kubireka se bikagenda bitavuzweho bifite mukurikije uko mwabibonye. hari principe y'amategeko ivuga ngo qui ne dit mot consent. iyo mvuze ibintu bikureba ntugire icyo ubivugaho. erega ni droit de réponse. abantu bose bahita bumva yuko ibyo bintu wabyemeye. kandi uba wabyemeye koko. none se niba mvuze yuko Divin ari umugambanyi, Divin ahari agaceceka ntagire icyo avuga, biba bisaba yuko Divin abanza kuvuga ngo yego ngo ibyo avuze nibyo. iyo wacecetse uba wabyemeye. njyewe nibaza ko ni icyo ngicyo, ni principe irazwi qui ne dit mot consent. niba ikintu bakuvuzeho utemeranya nacyo, urahaguruka ukavuga uti ibyo bintu bavuze ni ibinyoma, mfite ibimenyetso bivuguruza ibyo bintu byavuzwe. uwari we nama ariko yaravuga ati ibyo muze kubyivuganira wowe ikorere. kuki yashakaga ko babyivuganira kandi atari bo babizanye? yarabibonaga ko umuriro ugiye kwaka. urumva ni nko kuvuga ngo icyo kibazo kirakomeye twe ntidushaka kukinjiramo. ariko ambasaderi Urujeni nawe aravuga atoya, ni ikibazo kuko gikomeye tutagombye kurenza ingwe, reka kivugwe. ese gifite ishingiro? ese abakivuga bagifitiye ikimenyetso? ese gihuje n'amategeko iyi nama igenderaho? ese gihuje na definition ya convention sur le génocide yo muri 1948? ese gihuje n'ibyanditse muri raporo bari bagejejweho nubwo nayo ari torusho? ni ukuvuga ngo byonyine uko wabisobanuye ni uko raporo yo yize impuguke za Loni itavuga jenoside, iravuga ngo de possible crime de guerre et crime contre l'humanité. ibyaha byose inyoko muntu birashoboka ko hari ibyaha by'intambara n'ibyibasiye inyoko muntu. banakoresha kuvuga ngo il aurait été commis. iyo bavuze ngo ko habaye il aurait été commis, ça dit ce que ça dit. toujours au conditionnel. bishobora kuba byarabaye cyangwa bitarabaye. yes, il aurait été commis. reka twumve icyo ambasaderi Ngoga Martin yavuze kuri ubu butumwa bwa Loni. I join you all in paying tribute to... nifatanyije namwe mwese mu kwibuka no guha icyubahiro abarinzi b'amahoro bishwe barimo gukora inshingano zabo, kandi nshimira abari mu bikorwa bitandukanye byo kubungabunga amahoro hirya no hino ku isi. ubudahemuka nk'ihame ry'ibikorwa byo kubungabunga amahoro byagize uruhare mu gutuma ingabo za Loni zizerwa kandi zihabwa agaciro k'imbaraga zifatika ndetse n'abarinzi b'amahoro n'umutekano. ariko ishyirwa mu bikorwa ry'iri hame ryagiye rihindagurika bitewe n'imiterere itagaragara neza ya politiki y'uturere cyangwa ya mpuzamahanga, bigatuma abarinzi b'amahoro bashyirwa mu mwanya wo gufata uruhande mu ntambara
kandi ibyo ari amakosa mu by'ubumuntu no mu ndangagaciro. Hakenewe kandi gukemura intandaro nyazo z'amakimbirane nk'imiyoborere mibi, ruswa, akarengane, ivangura n'ubukene ndetse n'ibindi byongera amakimbirane. Izi ngorane zisaba ubushake bukomeye kugira ngo zirandurwe burundu, bityo umuryango mpuzamahanga ugomba gushyiramo imbaraga nyinshi mu gushaka ibisubizo birambye aho guhugira mu gukemura ingaruka zabyo gusa. Tugomba kandi gusobanukirwa ko guhangana n'urwango rw'ivangura ari ukurinda abasivili, kuko amagambo y'urwango akurura ibyaha byo kwica ku bwinshi n'itsembabwoko. Ariko biba bibi cyane iyo umuryango w'abibumbye ugiye mu mutego w'ibihuha n'amakuru atariyo. Iyo usubiramo raporo zitagenzuwe ziturutse mu bitangazamakuru cyangwa mu bushakashatsi bufifitse burimo amarangamutima ya politiki n'ubusumbane. Ambasaderi Martin Ngoga, tujura ikibazo cya suruse, ikibazo cya suruse, ikibazo cya karite ya raporo, ikibazo cya metodoloji. Niyo mpamvu nkubwira ngo ziriya raporo rwose ukuntu zanditse nk'ukagira imana, ni raporo ushobora kugenda ukabwira nka mudugudu wenda ngo nagukorere raporo y'uburyo abaturage bakoze umuganda, abasibye, abaje. Donc ni raporo bigaragara ko itakozwe n'umuntu w'umuscientifique. Par contre bariya abantu ce sont des universitaires bazwi, biriya bintu babikora babizi. Ba mudugudu bakora za raporo nziza honorable. Oya bavugire rwose. No, mudugudu ashobora akora raporo nziza, akora raporo nziza, ariko ugiye ariko si ubushakashatsi mu buryo bwe, ntabwo ari standard z'ubushakashatsi. Akora raporo nziza mu buryo bwe, kandi nta nubwo raporo ya mudugudu ari obligé yo gukora un rapport scientifique. No raporo iyo kuvuga ngo methodologie umuntu yakoresheje ni iyihe. So methodologie de la recherche umuntu wese wayize asomye biriya biraporo, ntabwo ikintu cya mbere ukora iyo usoma raporo, ikintu cya mbere ni credibilité de source. Ariko ubushize ndi turi muri iki kiganiro na ambasada Mutaboba ndetse na Dr Murefu bakomoje ku kintu nifuzaga namwe kubabaza cy'isano iteka usanga raporo za Human Rights Watch na Amnesty International usanga zifitanye n'ubundi n'izaroni ku bintu runaka, ati iyo ugiyemo ukazitegereza usanga bifitanye isano no muri iki kibazo. Yaba raporo yamuritswe muri aka kanama ka 60 k'inteko rusange ya 60 y'aka kanama ku burenganzira bwa muntu i Geneve, ariko ukareba n'ibimaze iminsi bivugwa na Human Rights Watch kuri iki kibazo cyo mu karere, ni bimwe cyangwa birasa ku gipimo cyo hejuru nk'uko nabo biri nari maze kuvuga twari kumwe mu kiganiro giheruka. No, birasa ku gipimo cyo hejuru, ari nacyo gituma nkubwira ko abantu bakora izi raporo abenshi bari korompi ku buryo bamunzwe na ruswa. Yes, impamvu nkubwira ngo none se ni gute bandika ibintu bisa? Ntabwo ushobora kumbwira, si ukuvuga ko kuba bandika ibintu bisa si ukuvuga ngo nibyo. Hari na za paragrafu ujyamo ugasanga icyongereza ni kimwe, sibyo? Awe ibintu ariko byavuzwe na Loni, bikavugwa n'umuryango mpuzamahanga nka Human Rights Watch, nibyo wavuze ngo kubicarenjinga cyangwa kuvuga ngo urashaka kubishura. Erega lorsque mensonge est internationalisé, sibyo? Iyo ikinyoma cyabaye mpuzamahanga kandi kigakwirakwizwa ku isi hose, uzarebe nk'ibintu Reuters yandika. Reuters iyo ibonye, uzarebe ibintu yandika, uzarebe ukuntu, kuko ibyo turabizi ko abantu batanga amafaranga mu binyamakuru, ko abantu batanga amafaranga muri iyi miryango. None se Human Rights Watch ni iki? Human Rights Watch ni external security y'abanyamerika, harimo abantu bo bakubwira ngo bashinzwe uburenganzira bwa muntu, ariko nta muntu urakubwira ahantu Human Rights Watch ikura budget. Nta muntu urahakubwira. Biriya biraporo yirirwa itangaza inyanyagiza, nta nubwo ari n'ibitabigurisha ngo tuvuge ngo ifite library yandika ibitabo ikabicuruza. Nta muntu urakubwira ahantu bakura amafaranga. Amnesty International ni y'Abongereza, iri based in London, nabo ntabwo barakubwira aho bakura amafaranga. Ibi byose ujya kumva ngo ibi bibareba byanyu ngo za Reporters sans frontières, izi zose, izi ONG zose ubona
zose zifite abaziha amafaranga kandi abo baziha amafaranga ni nabo baziha umurongo w'ibyo bandika sibyo ni ukuvuga yuko rero ni kimwe n'ibinyamakuru bashoramo amafaranga ni ukuvuga ngo rero iyo ntabwo byantangaza leta ya Kongo yashoye muri propaganda nta nubwo ari n'ikibazo cy'ikinyamakuru twavuga ngo gisanzwe cyangwa n'ikindi n'ibi binyamakuru bikomeye ku isi byose zaba ari za CNN cyangwa zaba ari za BBC none se Untold Story ni yande ntabwo yanyuze mu gitangazamakuru nka BBC ntabwo uzuza ibintu byari birimo ni ukuvuga yuko ikinyamakuru ushobora kugikoresha ukagiha umurongo w'ibyo ushaka ko kivuga ibyo ni ibintu bishoboka ibi binyamakuru nabyo bikomeye n'iyi miryango icyo uvuga ni uko birakoreshwa muri izi propaganda cyane rwose ahubwo umutwe ufite intwaro ufite teritwari ugenzura uri asujeti ni ukuvuga ngo nawo uhita utangira kugengwa n'amategeko mpuzamahanga yerekeranye n'uburenganzira bwa muntu n'amategeko mpuzamahanga yerekeranye n'ubutabazi cyangwa international humanitarian law ni ukuvuga ngo mu gace ugenzura mu gace wafashe sibyo amategeko ayo mategeko mvuga ni amategeko yerekeranye no kurengera abasivile mu bihe by'intambara ni ukuvuga ko iyo groupe armée nayo iba irebwa n'ayo masezerano ntabwo yavuga ngo iyo miryango rero n'ibyo bihugu byakabaye biza nyine kureba gusa n'ikindi kintu gikomeye kiri aho nabonye ni uko niyo mpamvu nakubwiye ngo iriya raporo wayandika uri mu cyumba cya hoteli muri raporo bo bavuga yuko ngo na M23 itabahaye access muri zone ikontorora noneho ukibaza niba abantu batarashoboye kugera aho ibyo bavuga byabereye nibyo nkubwira bya bindi bagiye babona kuri za email cyangwa bakabibwirwa n'abantu bahunze ariko de pere de représailles kubera ubwoba bw'uko bagirirwa nabi bo abandika raporo bakaba batagomba kubavuga ariko bo bavuga clear ariko M23 itigeze ibemerera kugera mu bice nubwo nabonye M23 yibihakana igenzura byo babyanditse muri raporo ariko M23 irabihakana bien entendu sibyo ariko bo bavuga ko bari baze ya Kampala juste urumva raporo yabo na mashusho ya satellite ni za email na abantu bavuganye kuri telefone so urumva nyine nicyo kintu cyatumye nkomeza gukestiona credibilité ya raporo credibilité des sources la qualité scientifique yayo we raporo ntuyemera oya no nitorosho rwose nta kintu kirimo nawe ntuyemera nanjye ntabwo nyemera reka dusoze buri wese mu munota umwe ko kugira ngo ibyasinywe yaba Doha yaba Washington ibiganiro bitanga umusaruro bisaba ko impande zombi zisinya ayo masezerano n'izo nyandiko zizerana ubu murabona nyuma y'ibi birego byose igipimo cy'ubwizerane hagati y'impande zose zirebwa no gukemura iki kibazo cyo mu karere cyatanga icyizere ko hari izindi ntambwe ziri imbere nziza ziganisha ku bisubizo honorable vote okay wenda ngingira ngo reka twe gutakaza icyizere wenda dukomeze duhange amaso Doha ukurikije icyizere cyari cyaremwe hakimara gusinywa yaba Washington yaba na Doha ntabwo ubona ko kigenda kisubira inyuma gusubira inyuma nta watinya kuvuga ko gisubira inyuma kubera ko hari na societe civile y'ubwayo muri Congo nabo bahawe ijambo Geneva bavuga ko peine de mort muri Congo ikoreshwa à des fins politiques donc ni ukuvuga yuko bivuze yuko aba bantu baganira bazajya bagira gutya buke mu gitondo bakatira imwe rwo gupfa kuko twakomeje kubivuga hari n'abakatira urwo gupfa ariko kugeza ubu ngubu ntabwo iyi myitwarire ya leta ya Congo ntabwo uyu munsi iduha icyizere cyuko kuko nkuko babikubwiye hari amasezerano yagombaga gusinywa muri declaration de principe byanditse ko yagombaga gusinywa mu kwezi kwa 8 17 18 urabizi ko iyo tariki yarageze cyakora nabonye cyakora good news nabonye niba Masad Boros ibyo yanditse ari byo avuga ko ibyo guhererekanya imfungwa ko leta ya Kongo igiye gutanga kwemera kurekura imfungwa 700 ndetse CICR ikazaba muri iyo process nk'umuntu nk'uruhande rutagiraho rubogamiye nk'uko biri n'ubundi no muri declaration de principe nk'uko biri muri declaration de principe ibyo reka twizere ko ubwo ari Masad Boros wabivuze ko ari byo ariko ngiye ngatekereza yuko byanga bikunda
turimo turabona rwose ibintu bigenda bigura intege ariko byanga bikunda abanyamerika tuzi uko bafitanye imikoranire iri direct na Qatar ntabwo bazemera gufeyiringa byanga bikunda amasezerano hagati ya M23 na leta ya Kongo ku neza cyangwa ku naba zasinywa ikibazo ni ukuzayashyira mu bikorwa ariko ku neza cyangwa ku naba zasinywa kubera yuko abanyamerika nkuko ibi bintu Amerika deja habaye declaration de principe hagati y'u Rwanda na DRC amasezerano ya Washington akurikiraho arasinywa hariya habaye declaration de principe donc n'amasezerano nasinywa abanyamerika bo bazavuga bati kudo chapeau twashoboye gutuma aba bantu bumvikana basinya amasezerano kuba barananiwe kuyashyira mu bikorwa twebwe n'ibitureba donc credibilité yabo bazamura idarapo bavuge bati turi bakaganga twashoboye ibintu abandi bananiwe donc nge ngatekereza ko ari aho credibilité yabo bazayishakira ariko nge ngatekereza ko byanga bikunda amasezerano etape imwe ya kane isigaye yo gusinya amasezerano hagati ya leta ya Kongo na M23 AFC bizabaho ikibazo ni ukuyashyira mu bikorwa nk'uko ubona aya Washington deja ari muri Puemor kubera yuko uyu munsi uje gukora nka evaluation cyangwa se umuntu akakubaza ati nka progress report ku bijyanye na implementation y'amasezerano ya Washington wavuga ko u Rwanda ariko rwo rwamaze kuyemeza no u Rwanda oya icyambere u Rwanda rwamaze kuyemeza u Rwanda na His Excellency yarabivuze ati twebwe tuzakora our part of contracts twebwe tuzakora ibyacu bitureba ariko ntabwo u Rwanda narwo ruzakora ibireba Kongo ariko leta ya Kongo yibajije uti mu kunetraliza mu kurimbura FDLR mugize ko mu masezerano ya Washington harimo yemeza ku rwego rwa nyuma ko harimo iminsi 90 iminsi 90 ubaze nagira mumenyeshe ko kuri 27 z'uku kwezi ya minsi 90 irabirangiye aho mwambeshyaga ko FDLR izabara amateka